hari umukobwa nkunda bita Aisha. Buriya Aisha mu buzima bwe yagitinga nk'umuntu ugira amahane. Nyamara uriya muntu ni umuntu witonda cyane. Nubwo yenda ashobora kuvuga ijambo nk'iryo yavuze ejo bundi hashize bakarigenda akavuga ati nicege n'iki, bakagendera nuko yize buriya karate, ariko nshobora kumugendero nkavuga ati umuntu nemera muri sinema nyarwanda. Papa Sava no mubyeyi wa muntu. Papa Sava wenyine tubwire nibura nk'abandi nka batatu. Wenda Papa Sava, wenda Papa Sava arabishoboye pe, aranabikora, ari kugendera ku kinyine ukunda Papa Sava. Musobanura ikintu ngenderaho kuri Papa Sava, ni wa muntu ushobora guhamagara ati mfite impano, agahita areba muri za video zawe ufite, akareba iyo mpano ufite, uvuga ufite, none iyo afite role areba taye yawe, yamara kureba taye yawe agahita gushakira role, agahita guhamagara wa muntu ndamukeneye, agahita ni Papa Sava nyine cyangwa hari n'abandi nibura runaka. Tubwire nibura nk'abandi bamugwa mu ntege, ntago ari we wenyine. Ntago ari we wenyine yenda, ariko hari n'abandi bantu yenda ndeba, ariko nkareba impano zabo, sindeba amataye yabo, nkareba impano zabo. Kenshi cyane. Bonjour Internet, ici c'est Homeland 7 TV, TV pour tout le monde, toutes les choses et toutes les locations. Je m'appelle Simon et j'admire pour tout le monde qui s'abonne à notre chaîne, j'admire pour tout le monde qui partage notre activité, j'admire pour tout le monde qui fait toutes les choses à Homeland 7 TV. Toutes les choses c'est possible, l'impossible c'est impossible mes chers amis. Alors c'est notre visité, la visiteuse qui nous admirons, la visiteuse qui va faire la conversation avec Homeland 7 TV. Messieurs, bienvenue à notre chaîne. Comment tu t'appelles? Hey, what's your name? Come on, let's go. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Yeah, it's your time. Wari uri kubibabwira nibyo koko nitwa Bienveni, nshimye Imana, ariko abanzi kwiza imbuga n'ubundi banzi nka Mugubiri. Mugubiri mvuze ngo Mugubiri comedy bahita bamenya ubundi. That's good. So we love it. Twakiye umuntu w'inzahare ukennye ku kigero mpuzamahanga. Kubera iki wambaye gutyo mbere yuko dutangira ikiganiro? Ni ikibazo cy'ubukene, ni ikibazo cy'iki? Abantu bamenye bajye mu kiganiro bazi ibyo tuje gukina, bazi kituzanye cyangwa bazi ibyo tuje kuganira. Yewe ikintu cya mbere kinsekeje nukuntu uvuze ngo wakiriye umuntu wa mbere w'inzahare uko yambaye gutyo. So ntago bisanzwe urumva iyo umuntu atambitsemo akantu nk'aka ngaka, ni mu buryo nyine bwo kumvisha nuko twakiye umuntu udasanzwe. Kugira ngo n'ubundi iki kiganiro yego nibyo koko biterwa n'akazi ukora, biterwa n'imyambarire cyangwa n'umuhamagaro ufite. Niyo mpamvu rimwe na rimwe umuntu agomba kugena umwambaro yambaye, ntago ari inzahare nk'uko navuga kwa rugutebya. Ariko muri rusange umwanya n'uwawe, ubuzima bumeze gute, ibintu nk'ibyo nyine. Bo yenda nimvuga ngo Mugubiri, ntago mwumva yuko ari inzahare, ntago mwumva ko nagubanye nk'uko abantu bakunda kwivuga ngo Mugubiri, ngo ni izina nyine ry'umuntu unanutse. Yego yenda ndananutse, ntago mbyibushye, ariko nanone ntago ndi inzahare. Inzahare aho zi. Imyenda nambaye sobanuye ninjiye mu myenda nambaye, iki ni icyango cy'akazi. Voilà. Buriya nuwitegereza isuka ijya gusaza yarakoze akazi wambaye cyane. Ibyo uvuze nuko. Uretse yuko n'imyenda yanjye ntago ishaje, ahubwo ubu nibwo igiye gukorera amafaranga cyane. Ugiye gukorera ifu. Okay. Good. Noneho ubwo tuvuga ko ari umwenda w'akazi. Uyu ni umwenda w'akazi. Umuntu akikubona muri uwo mwenda wambaye nk'abasaza, ingofero y'abasaza, umwenda ucitse, yego kuki wahisemo gutegura ubwo buryo? Kuki wahisemo kuba uko nguko? Bo impamvu nambara uyu mwenda ni nkuko umuntu ashobora gufata uniform y'ishuri, yenda reka mvuge kake ko mu cyaro twigiraga muri kake ntago wambara iriya kabutura yawe ushobora kujyana ku ishuri ngo ujyane gusenga. Iyi ni uniform, umwenda w'akazi. Ni umwenda w'akazi. Yego. Inongeraho n'ingofero yanjye rero ni uniform. Okay, good. Bienvenue. Ubusanzwe muri yes bavuze ko ari umwenda w'akazi. Akazi bwoko ki? Jewe ndi umukinnyi wa comedy. Ako niko kazi kanjye. Kuba nakina comedy rero cyane zijya ku matito, ku ma YouTube.
uretse ko mfite na filime natangiye kuri channel yanjye abantu barayizi ntago nirwa nyivuga uretse ko niyo wayivuga ariko wayivuga nta kibazo. mfite na season natangiye bita Kavuna series kuri channel yitwa Mugubiri Comedy. Channel yanjye nayitiriye njyewe. Voilà. Kugira ngo numbona mu nzira atambuka zajya ahita atekereza. Numbona gutya nambaye ahita atekereza ibiriho. Voilà. Yenda nimba uri no kunyumva agenda usacinga Mugubiri Comedy ubundi urebe comedy ziriho, filime ziriho, dore none twakinnye episode ya 3 kuri Kavuna series 3 na 4. Nimba utarajyaho ngo urebe iyo filime wacitswe. Voilà, mufite projet yitwa Kavuna series. Ese muri Kavuna series kuki mwayise Kavuna hashingiye mw'icyakuye mw'ike mugamije kugaragaza iki? Ese mu by'ukuri intego yanyu ni ukwigisha iki societe nyarwanda muri iyo series yitwa Kavuna? Njyewe njya kubyita gutyo. Narebye abantu bo hanze hano mbona mbabazwa cyane nyine n'abantu babana na ba mukase. Voilà. Yenda niwumva iryo zina urahita wumva noneho Kavuna, uhita wumva noneho umuruho. Noneho harimo umukobwa witwa Kakuze niwe ubana na mukase, ariko mukase nyine amumerera nabi cyane cyane. Yenda abantu twatangiranye iyo seri bo barabizi, ariko amumerera nabi cyane bikomeye. Yes, bienvenue. Niba ndavuga bienvenue, niba ndavuga Mugubiri, niba ndavuga ndasimbiza ariko ndakoresha yose. Bienvenue ukomoje ku ijambo mukase. Ese mu by'ukuri ba mukase igihe cyose bari babi cyangwa ni ibintu bisanzwe? Hari igihe rimwe na rimwe usanga bakunze kuba beza. Kuki wese bakugisha iyo projet ntaguciye no mu ijambo nabitekerejeho. Ntago bose ariko baba ari babi. Cyane yuko umuntu ashobora kuba mubi agahinduka. Voilà. Birashoboka yuko yenda yatangiye afite amarere ari hejuru cyane amumerera nabi ndetse binakomeye, ariko nyuma akazahinduka, ahinduwe n'inshuti ze, ahinduwe n'umugabo we, ariko noneho wa mwana yabitsemo bya bindi akaba ari wahindukira, noneho akaba ari wabera mubi cyane kurushaho. I'm getting well. Voilà, urabyumva ariko se simbizi abahanzi benshi ujya kumva ngo nyina wundi sinyoko utuntu nk'utwo ngo ako gahozo ngaheruka mu nda mama kiriho ibintu nk'ibyo. None nawe bazanye Kavuna series unavuga ko ishingiye kuri mukase w'umuntu. Ikiza nuko wongeyeho ko atari ngombwa ko buri gihe bari mubi, ahubwo icyo nakwibariza sasa mu by'ukuri sinema nyarwanda, iyo urebye uruganda rwo mu Rwanda imikorere ya sinema ubona inzitizi mukunda guhura nazo ni nk'izihe? Inzitizi turi guhura nazo muri sinema nyarwanda biba bigoye. Umuntu akurikirana abantu azi n'ubundi, kwinjira mu ruganda, kwinjira muri uru ruganda ugiye gucuruza ibikorwa byawe, abantu ntabwo babikurikirana nk'uko bashobora gukurikirana wa wundi bazi uri hejuru. Wa muntu bazi uri hejuru niwe bagenda bishakira. Ntabwo bashobora gufata yenda nk'ibihangano byanjye bavuga ati tugende turebe Mugubiri yenda yaba afite impano tube twanamuzamura, kandi ntibazi ko na wa wundi uri hejuru yari ari hano turi. Nizo inzitizi muhora nazo nuko abantu batabukurikirana. Hanyuma ku bijyanye n'ingengo y'imari sasa, ingengo y'imari, ugiye ku ngengo y'imari rero kenshi na kenshi uzumva abantu nawe ubwawe baguca intege, bakubwira ati ese ko ukora ibi bintu uhembwa nande uhembwa iki? Nyamara uzasanga ugiye gukora seri usohora amafaranga ndetse menshi cyane kuruta nayo watekereje. Ayo mafaranga nuyasohora abantu bazakumvisha ukuntu nta nyungu bifite, ndetse banakubaze naho winjiriza bitewe nyine nuko twebwe yenda tuba dufite n'amacano yenda kiri hasi atari yinjiriza. Ariko ntibarebe buriya inzovu, reka nguhereze urugero ku nzovu. Inzovu ufashe nk'igitambaro ukagishyira hano, warangiza ukayirukankana ukayikubita inkoni, ntabwo ushobora kugenda ngo usekure ko icyo gitambaro yinjiramo ihunge, ahubwo igeze kwa cy'igitambaro ihafungira feri, kuko ibizi yuko nikubitaho umutwe irahita umutwe usandara.
ubwo ngubwo rero natwe tuba dukwiye kureba ibiri inyuma y'icyo gikuta tukagitobora tukareba ibiri inyuma y'icyo gikuta. Voilà. None aka kanya ntabwo ndi kubona inyungu ku izi mbuga, ariko inyungu ndabizi neza ko izaboneka. That's good. Tujya tubona abakinnyi ba sinema nyarwanda bahura n'icyo nakita challenge cyangwa se imibereho mu by'ukuri itari myiza, haba ku bijyanye n'imikoranire hagati yabo na bagenzi babo. Ibyo bintu bibona, ibyo bintu bireze bibaho cyane. habura iki sinema z'abandi zamaze gutera imbere, usanga na Nigeria yarateye imbere, ugasanga nkeka ko na Tanzania yamaze kurenga kuri sinema nyarwanda ugereranyije n'ibihangano by'abanyatanzania cyangwa se n'iby'abanyanigeria, haba mu muziki haba muri sinema, usanga mu by'ukuri ibintu byabo biri hejuru cyane. Mwebwe habura iki kugira ngo nibura muzamure urwego rwanyu rubashe kuba rwagera ku rwabo? Yenda ikintu kibura aho ngaho, yenda ndasa nk'ukikubwira mu rurimi rw'amahabura teamwork gerageza usobanure. Yenda mbisobanuye mu kinyarwanda teamwork, habura ubumwe. Yes. Yeah. Habura ubumwe. Buriya nkanjye nimba ndi gutekereza ko nifitemo impano, haba yenda mvuga ati reka nshinge iyi groupe izamuke igere kuri rwa rwego noneho rwo gucuruza ku buryo tuzabikuramo amafaranga. None aka kanya ntago nagenda ngo negere umuntu uzwi ufite izina rizwi, yenda reka mvuge nk'abo ba Kiramani cyangwa se ba Mitsutsu cyangwa Nsabi. Ikintu ahita akubwira, ahita agenda kuri za mbuga zawe kureba platform ufite. Nyamara iyo platform uzayigira ari uko bagufashije cyane. Nyine icyo nibaza ndacyari kukubaza, kubera iki nyine mutishyira hamwe? Urumva niba Kiramani cyangwa n'ibyandi bavuga ngo impano nyarwanda ni nka miliyoni, ni nk'intanga, sibyo? Ariko muri miliyoni hagasaguka mwimwe. Iyo mvuze ngo impano nyarwanda cyangwa se sinema nyarwanda ni nka miliyoni, ni nk'intanga, muri miliyoni hasaguka mwimwe. Kubera iki nyine usanga hari uburyo usanga ari abantu bihariye ikibuga cyane, ariko ugasanga ni muri benshi pe abantu bakina sinema, muri benshi cyane kandi mufite impano pe, ariko ugasanga hari abantu basa nk'abafunze umuryango mu by'ukuri bisa baki, ariko bafunze umuryango ku buryo abandi babigoye kugira ngo babone aho binjirira. Ubona ibyo bintu biterwa n'iki mu by'ukuri? Ni bya bintu narindi kukubwira nyine by'ubumwe. Kubaka ubumwe mu Rwanda birakenewe kugira ngo tugere aho tugere. Nushaka kwiruka ukagera kure, uzagende wenyine. Voilà. Uzagenda ugere iyo ugiye ugere kure. Ariko nushaka kugera kure ariko n'ubundi ufite byinshi ungutse muri weho, uzagendane n'abandi. Nugendana n'abandi uzagera kuri byinshi, kandi n'ubundi ntago ari wowe wenyine uzabyungukiramo, uzazamura na mugenzi wawe. Ariko kubw'urukundo wikunda, ntago navuga ko wanga mugenzi wawe, ariko muri rwa rukundo ukunda amafaranga, ntago wafata inoti ya 2 ngo uyimpereze nta kintu tugura. Voilà. Ariko weho nutekereza ukavuga ati reka ngende njye kureba Mugubiri aze dukinane muri iyi filime, yenda ba Kiramani muri filime bakina, navuga ati reka nzane Byemveni dukinane, Mugubiri dukinane, aho ngaho azabibara mu mafaranga. Kuko nabibara mu mafaranga azahita atekereza izina agiye kunyandikira, ngiye kumwandikira izina rye rizajya ricuruza. Nyamara abikoze mu rukundo, akunda sinema nyarwanda, akunda abanyarwanda, byahita sinema nyarwanda zahita zitera imbere. Voilà. Uko niko bitekereje, kuko abanyanigeria uko buriya ndaguhereza urugero ku banyanigeria, nguhereza urugero ku Bahinde. Abahinde buriya nuko babona kuriya bubaka ubumwe, baba bafite timu nini, ndetse ntago bareba yenda mu mufuka hawe, ahubwo bareba impano ikurimo. Nimba ushaka gutera imbere, shaka umunyempano, ubundi ya mafaranga uzayabona. Okay, good. Yes, icyo ngicyo wenda tukivuyeho, urumva ko dukeneye icyo nakita unite. As long as people are united, they can get everywhere, they can do amazing things, they can get higher productivity as long as they stand together. But if they separate, they are doing nothing, just separate themselves. Hari ikindi kintu njya mbona. Ubona sinema nyarwanda harimo urubyiruko cyane nka 85%. Usanga ari abantu b'urubyiruko, utwana tw'udukobwa, utwana tw'uduhungu. Ariko mu by'ukuri abantu bakuze nko mu myaka za 50, 60 kuzamura hejuru, uretse nda muri Papa Sava,
wenda nibura napfa kugenekereza ariko handi ubona ko mu by'ukuri haracyarimo icyo nakita icyuho cyane cyane wenda tuhere kuri Mugubiri Comedy umukinnyi mukuru ufite ukeka ko ashobora kuba afite nk'imyaka ingahe mu by'ukuri? Mfite umumama ukuze ndetse nkeka yuko yaba afite imyaka iri muri 50. Aha, 50. Okay, good. None kubera iki kuki utazana kuki udakora recruitment ngo uzane n'amama cyangwa se kuki utashyiramo nk'umumama w'imyaka cyangwa se umucecuru w'imyaka 80? Tujye tubona abandi bashyiramo abacecuru byarukukura imvi zabaye uruyenze. Kuki wowe udashyiramo wenda nk'abo bacecuru imyaka 80 abasaza ibintu nk'ibyo ubona habura iki? Nuko badafite impano, nuko hari icyo nakita isolation of some people cyangwa nuko urubyiruko mwamaze kwirema mu itsinda runaka? Oya. Ntago yenda ari urubyiruko twamaze kwiremamo itsinda ahubwo abantu bakuru ababyeyi bacu reka mbite ababyeyi bacu bo babona ibi bintu iyo turi kubikora bitari kwinjiza none aka kanya cyangwa se biri no kwinjiza ariko we abashaka amabarano ayacyuri. Ubu twizere ko muzashyiramo abantu bakuru mu gihe kitarambiranye cyangwa uzakomeza ugendere mu Kigali nk'icy'abandi tubona batangiye gukora? Abanyempano barahari ndetse bakuze ariko gufata umuntu w'imyaka 80 ugahita umushyira imbere ya kamera hari n'utabyemera yenda ngireka ngo yereze nk'urugero papa wanje mfite telefone ariko nta foto ye mfite nta nubwo yemera ko mufotora noneho ibaze ndi bumubwire ngo ngiye kuyishyira ku mbuga ntago yabyemera. Okay, so mu basitari nyarwanda rero cyangwa se mu bakinnyi ba sinema nyarwanda uwo wireferaho kurusha abandi turi gusoza dushigaje iminota tugera muri 3 tugasoza uwo wireferaho ninde ubu uvuga ati uyu ndamwemera cyane? Umuntu nemera muri sinema nyarwanda Papa Sava no mubyeyi wa muntu. Papa Sava wenyine tubwire nibura nk'abandi nka batatu wenda Papa Sava arabishoboye pe aranabikora ari kugendera ku kinyi n'ukunda Papa Sava musobanura ikintu ngenderaho kuri Papa Sava ni wa muntu ushobora guhamagara ati mfite impano agahita areba muri za video zawe ufite akareba iyo mpano ufite uvuga ufite none iyo afite role areba taye yawe yamara kureba taye yawe agahita gushakira role agahita guhamagara wa muntu ndamukeneye agahita guhamagara akagukinisha. Ubu ngubu mfite abantu benshi cyane bakina kwa Papa Sava ndetse yinjijemo muri ubwo buryo ariko usanga abandi bari muri sinema nyarwanda abatusanga kugira ngo agushyiremo agendera ku biceri ufite mu mufuka nimba nta mu mufuka nta mpano ufite ibaze. Yes. Okay, ni Papa Sava nyine se cyangwa hari n'abandi nibura runaka tubwire nibura nk'abandi bamugwa mu ntege ntago ari we wenyine yenda ariko hari n'abandi bantu yenda ndeba ariko nkareba impano zabo sindeba amataye yabo nkareba impano zabo kenshi cyane hari umukobwa nkunda bita Aisha uriya Aisha mu buzima bwe yagitinga nk'umuntu ugira amahane nyamara uriya muntu ni umuntu witonda cyane nubwo yenda ashobora kuvuga ijambo nk'iryo yavuze ejo bundi hashize bakarigenda akavuga ati nicege n'iki bakagendera nuko yize buriya karate ariko nshobora kumugendero nkavuga ati nyine namwe muri sinema nyarwanda hari igihe abantu bagirira icyizere mu karengera ngira ngo uribuka ibyo yavuze si ngombwa urumva ko niyo yavuze ngo abantu runaka ngo ni ibisimba ni iki urumva ko nyine hasamuha hari igihe namwe sosiyete tubagirira icyizere tukabashyigikira mwamara kugera hejuru mugatangira gukora ibintu nakita nko kwihenura. Ngiye nkurikije uko mbona ibyo uriya mwana w'umukobwa yakoze nibyo koko ni umusitari ariko ntitwareka kuvuga ko yihenuye. Yabaye umusitari koko yabivuze yataza kubivuga ntago aba ari umusitari kuko ririya jambo yararivuze atuma isi yose imumenya nicyo yishakiraga rero ntimugire ngo hari n'iki muri yapfuye kubivuga gutyo cyangwa n'ibintu byamugwiririye. Yenda sinavuga ngo yapfuye kubivuga gusa kuko nubundi nimba ujye unamukurikirana afite n'ubundi filime yitwa gutyo Amagweja. Yes. Yagira ngo yitegurire. Afite filime yitwa Amagweja. Okay, good. Ni byiza ariko icyo nakwibariza wenda sinzi turi kumwana ku musozo indangagaciro zanyu rero ntago mushobora gutakaza icyo nakita ubunyarwanda n'ubunyarwandakazi binyuze muri sinema. Kenshi yenda bajya babibona ugasanga umuntu akinnye ari mu gitanda n'undi ariko ntago ushobora gutakaza indangagaciro y'umunyarwanda cyangwa se y'umunyarwandakazi. Turabizi neza kandi turabyubahiriza ko tukwiye
usigasira umuco w'abanyarwanda n'umuco w'isi. Aha reka nkwaze ikibazo rero Bienvenue. Turashoje twaganiye kuri sinema yawe, twaganiye ku bijyanye na sinema nyarwanda. Of course twaganiye nk'umukinnyi ukina sinema nyarwanda, ntabwo twaganiye nk'umutumirwa wundi, nta nubwo twari kujya kure y'impano ya. Ahubwo reka nkwibariza ikibazo. Byagenda gute imipaka n'ibihugu biramutse bitariho? Imipaka ni nahita njya gukorera mu Buhinde. Nyewe Buhinde ndabukunda bitewe n'uko bategura cyangwa se. Ariko urumva waba ugiye mu Buhinde, kuki se waba ugiye mu Buhinde kandi ibihugu ntabiriho? Ibihugu ntabiriho uhise ujya mu Buhinde kandi ibihugu ntabiriho? Najya gukorana n'abari bagabo kuko imikoranire yabo njewe iranshimisha cyane. Yenda urabizi neza umuryango wo kwa runaka nta gukora nk'uwo kwa runaka. Yenda reka tuvuge kuri ari umuryango, nahita njya mu muryango wo kwa runaka kugira ngo nkorane nawe. Okay. Ariko urumva nyine imipaka itariho, nta bihugu, ntaki, twaba twemerewe kujya aho dushatse tugakora icyo dushatse, ubwo nta visa, nta muyobozi, ntaki, urumva buri wese yajya yigera. Ahubwo si ibyo bintu ko numva ari byiza. None ushatse urabishyigikiye ko isi ibaho nta muyobozi igira? Kwigenga se. Ibaze nyine turiho nta bihugu, kuvuga ngo ngiye kujya muri Amerika visa wapi, ngo tugiye gutora umuyobozi wa Amerika ni Donald Trump wapi, niba ari Yoweri Kaguta Museveni wapi, nta buyobozi nyine buri ku isi. Oya, ubuyobozi bwaba buhari. Ubuyobozi bwaba buhari, nje nemera Imana, umuyobozi ni Imana. Ubwo urwanyije ubuyobozi bw'isi bakumve. Inshuti za Homeland 7 TV dukunda kandi doza ku mutima, uyu ni umusozo w'ikiganiro cyacu, ariko niba ari ubwa mbere ugezeho kora subscribe, like and share. Ibiganiro byacu bisangize rubanda. Turi kumwe na Bienvenue aka Mugubiri from Mugubiri Comedy. Please visit there, mugende mukore subscribe, like and share and videos. Afite video nziza cyane cyangwa se cinema ikubica bigacika yitwa Kavuna Urusobe. Bazajya bahora bajya, nujyayo rimwe uzajya uhora ujya iteka ryo kuko ni nziza pe, ni nziza yenda. Reka ne kubitakakiza kuko ari ibyanjye, ariko nundi wese ugiyeho akareba iyo season ahava yashyizeho comment yawe ntuyibagirwe, ndetse unasharinga ku bantu benshi bashoboka. Abone dukomeze twibana. Voilà, c'est bon et j'admire. Mes chers amis, ici c'est fini de notre conversation avec Mugubiri. Quand tu es nouveau à notre chaîne, il faut s'abonner. C'est dire au revoir. Turagushimiye ko wakoranye natwe, tukwifurije gukomeza kugubwa neza, gukomeza gukurikira, ushyiramo imbaraga kugira ngo sinema yawe itere imbere. Ngewe nitwa Nshimyimana Simeo, ndabakunda kandi mbahoza ku mutima, ni nako bizahora.